Manzi, yes, you know, it's your boy P. Onika Suza, Makaba Suza, one of the Shakandi, Ikomeze, even in the original TV, the Kazi TV Rwanda, two of the Kosovo, the Mani Women Shakan, why, Rome, Ukora, Yose, Ojurdui, Tudo Sita Soma, Tumu Kuevga, Sarum, Changasi, Wilson, I want to win a Pastor Kurvezi. Takubwiza kuri wabaye neza. Kwize amabari nahere ku nkweto na purense ku ikaze bakwerekana ukuntu wambaye. Rekareka. Ina Allah harije wambara ukavuga uti umuntu wambaye ndaga kwitanga ku mukara. Kwita gasuti. Uzamwoga kuti. Aya anyira tsuza kuri kuri Imana. Amafoto amafoto. Urakoze cyane. Umwana akomeye. Anga twaje. Nawe wambaye neza. Urugendo tsivu urugendo mu kazi kose. Eh ako twahagira tuza gutereka tutaho bukwe. Tumenye ibintu bimeze bite. A 5 ndabona ya 5. 5 guys. Kare ka gatsibo hanyuma mu murenge wa Kirambo sigire ngo rero twari turi hanyuma kuri 11 z'ukwa 11 no kujya mu nzu y'Imana rusengero kuri Kiliziya Saint Pierre hano kimisagara niho turi kuri Saint Pierre kabisa Catholique aho ndikwibaza n'ikimwe no se nibaza sarongo nziko ari umudivantiste yego aza 17e jour ndibaza yaje banyagatuka gute gatuzwa sarongo ari umudivantiste ngo kwavukiye mu ruhengeri hanyuma kamuri Kigali Eh, Chani Brabas. Siya Bruce Merdingi. Eh. Wangu sarunga jumbo toka Bruce Merdingi. Oya Bruce Merdingi na wali. Eh, na wali mwana. Ya butas. Dere na baba. Nandi imbati ya butas. Nandi imbati ya butas. Baba, guna hanu. Guna hanu, baba, guna hanu. Guna hanu. Angita baba kabisa. Baba, mtene zao. Baba, mtene zao. Baba, waje mukwene mga sarunga. Ehe, ni vwede. Ehe. Bro. Karabe. Mamba ene. Una kose chayna. Asri, asri. Ahera ukurasu ba nubwa bari ndabona imyenda nyine ba papa abantu baba ubona ko nyine arasobanutse baramba abasuri nyine batatwe biterwa na umuntu agiye basarongo yaje mu bukwe bwe akaze muri Brabas mbere na mbere berekana iki oya hari n'izindi zindi ntabwo ntabwo ibintu ubundi ibintu bishushye cyangwa byashushye mbere birigaragaza yeka ko ubukwe bwa Salomo n'ubukwe bwateguwe kandi ni ubukwe n'abana bari gusanga Yesu yaravuze ngo mureke abana bansange meze neza sawa murakoze rero ni ubukwe bugaragara ko busobanuye babyita imbaraga z'amafaranga suza abana ariko ndimo afite igikundi neza munahenze muri abarahenze cyane imbaraga z'amafaranga ziranga no ubukwe buri mu bukwe no ubukwe buri mu bwahenze bimba abantu kibazo ndakibaza na Pastor Claude ariko kwa mazo ngo yero Pastor Claude nakimaza ko ndamwibikiye kuba salonga menshi abazi bamwita umupfumu abantu kwa namagini akabakoze ubukwe nk'ubu kiza gatureka kamwakira abantu bose bagahurira bakaza ngaha bishatse kuvuga ikintu rero so banyarwanda bakugira kuri salongo muri uyu munsi oya abavuga bo ntiwavuga navuga ibimurimo reka buriya abantu batavuze nta nubwo twakora abantu baravuga kugira ngo turusheho gukora iyo bakuvuze urusheho gukora icyo ni cyo cya mbere ikindi
ingingo ya 37 itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda
ivuga yuko buri munyarwanda wese afite uburenganzira mu myemerere mu idini cyangwa se imyemerere iyo ari yose uburenganzira mu yandi magambo rero ushobora gusanga umwadeperi imyemerere y'umwadeperi atari yo myemerere y'umugatulika umugatulika n'umutivantiste atari uba abadivantiste baruhutse uyu munsi basenze uyu munsi ariko twe tuzasengeza iyo ni imyemerere yabo rero uyu munsi wa none rero nabwira abantu ngo abantu nibareke ubujiji no kuvangura amacakubiri nta macakubiri mu rwanda u rwanda igihugu kigendera ku mategeko cyakuyeho ivangura iryo ari ryo ryose sarumuro n'umunyarwanda agize ibirori turadutaha twajya ibirori tukamutumira kandi kimwe none se abantu bashaka nzataha ubukwe bwa sarumuro nzajya gushyingura sarumuro yapfuye cyangwa ngomba gutaha ubukwe bwa sarumuro kiri ngomba kubutakira ikindi nakongera mu rondereka abantu bakwiye umugani wawe niba abantu bose babaga baroza nka saro ugomba ko bavuga ngo sayivarasese ntabwo sarongo si umurozi sarongo ni umuntu uri kubana n'abantu icyo kintu nicyo abantu bamuzi ibindi byose baba bamwitirira ibindi byose baba bavuga niba twagiraga amahirwe tukabona abavuzi bameze nka saro babana nka saro hakira benshi hakira benshi icyambere cyo turavuze ngo ni umuntu uzi kubana ubwo nabwo ni ukuvura ni ubuvuzi ubundi abantu bashobora kuba batanasobanukirwa hari ubuvuzi bwa sarungu ahubwo umuti ushobora kuba ibanga ari ukumenya kubana n'abana ribwa mugeraho ubabaye wamugeraho ubabaye akakugira inama akagukiza akagukiza ibitekerezo ubundi nta burwayi uburwayi dufite n'ubundi kuri iyi si n'ubuye uburwayi dufite n'ubw'ibitekerezo tugira n'ubw'ibibazo tuba dufite sarungu rero ibanga rye ashobora kuba kugenda wamugeraho akakwicaza akakugira inama wamugeraho waburaye akakugaburira bagataho bakize ati ni umupfumu ndimba rero ngo ziho cyane nyuma reka banze inseke uretse ko nakumide kandi batugure bapasabwa wowe na n'ubu naramasaha ngo uyu mwana ngo twigaragaje kumbera buriya ni uko abantu ni uko badasobanukirwa wenda nk'abahanzi ibyo tuba tuzakwerekana abantu ntabwo bagisobanukirwa kimwe ikintu buriya kigaragara ikintu abantu bakwiye kumenya duhora ku ishuri duhora ku ishuri si byo duhora ku ishuri kuko n'ubu turi ku ishuri niba turimo kwibaza kuri sara ni ishuri turi kwigira ibi bikwiye kubyumva neza rero biriya ni uburyo bw'ubuhanzi duhora ku ishuri ariko reka dore imodoka yabaye kandi zigiye mu kinama hanyuma imbere y'uko rero twataje ubukwe tugiye kwinjira mu rusengero dukurikirane no gusezeranya hanyuma urumva ko abantu bajya ku ikaze tv byose no kuri rimba tv ndetse no mu gasaro hose birashoboka hose byose birashoboka amenya imana ufite neza murakoze cyane.